Mu ziko. Igisate cy'inkono. Cy'inkono, ya nkono nyine babumba y'ibyondo, y'ibumba. Uragifata ukakivumbika mu ziko, ukagicanira kigatukura, ukagifatisha ibintu kugira ngo udashye, ukaza ukakimyora ku musatsi, ntubona? Ukakimyora ku musatsi, ukajya ukozaho urujyo rushyushye. Umwotsi ugatutumuka, ukajya ugira ngo ni sèche. Ubwo nguko sèche bayishyiramo umwotsi ugacumba, n'ubu urushyiramo rushyushye, ugakozaho umwotsi ugacumba, umwotsi ugacumba, umwotsi ugacumba, umusatsi ukanyerera ukamera gutya, ugakubitamo rokoke yawe nyine. Nk'uku nguku bashyiragaho iki ngiki, ariko iki nicyo bita ngo iki? Ariko urabona ko Abanyarwanda bari bazi ubwenge, uri kubyumva? Iyi ni Ni ngombwa sèche. ko wowe ugiye kugura sèche y'ibihumbi 20, akajya kagenda gakura ku kimene cy'inkono iri hariya hirya mu rutoki. Ubundi ntabwo ndakagura, ntazanye nganyuzemo, ubundi rero nigendere ibintu bike. Ubundi wikomereze. Urujya ukajya ugira gutya ukamyoraho, ukongera ukamyoraho. Nawe wanabyikorera cyangwa undi akabigukorera. Uko uba ufite n'igisokozo, ukongera ugasokoza, ukarebesha aho hose hose hose. Hose hose ukagenda ukora, ukoza, ukoza. Ukamenyereza. Ni sèche nziza y'umwimerere. None ubundi iyo bita uruhanika se yo bimeze Uruhanika, uruhanika rwo bararushinga. Ni Ugiye gutegura urugo bararushinga bakaruzamura. Harya wambwiye ngo ni Iyo ni rokoke. Gusokoza. Kuba umeze nk'isake. Ngwino unsokoze n'uruhanika, ngwino unsokoze n'uruhanika ndebe. Nubona Umuryango batangira. Mani wagiye ukamurebeye mwana akansokoza uruhanika. Hagarara hariya umurebeye, ngwino unsokoze uruhanika ndebe rw'uko ruba rumeze. Icara hano, icara. Nsokoza uruhanika ndebe ukuntu ruba rumeze we. Usokoza amahoro. Uruhanika. Banza umbwire ko nasokoza umusore wanjye neza. Ibi si sawa. Ubu noneho iyi bayita rokoke. Uretse nze musokoze uruhanika. Yandika se noneho bigeze. Ni fresh. N'igisokozo. Urufite se? Ndagusukuye. Elize. Niyo mpamvu. Elize, urabibona ute? Iyi ngiyi uzi ukuntu bayitaga? Ni rokoke arayizi. Iyi ngiyi. Mumpe igisokozo. Elize, iyi ngiyi uzi ukuntu bayita se? Irarenze. Iyi bayita rukoke, none hagiye kunsokoza iyo bita uruhanika. Uziko wafunga shinya mani. Uziko wayifunga. Shinya. Cyakoze. Aho uzi kwifotoza mani ufunze agashinya mani. Serera. Banza unsokoze Musakuza. Erega na Elize araruzi, bararushinga nyine. Ako ni Iyo ni ishinga. So uyu musaza watunze imyaka ingahe mani? Ni umwaka umwe da, ni umwaka umwe, harabura igihe gitoya ngo umwaka wuzure. Noneho tugende rero, tugende ku Kuruhanika. Fata ifoto nyine ujye wibuka ko ufite umusatsi ungana gutya. Ewana kabisa, noneho umukecuru agiye kunsokoza. Uruhanika. Uruhanika, urwo bita uruhanika. Urwo rusokozwa n'abakecuru bagiye kwambara urugori. Umukecuru ugiye kwambara akagori Ahita amusokoza gutya. asokoza uruhanika, nawe uraruzi. Keza. Man. Wambaye ibage karembese. Kandeba uruhanika ukuntu ruba rumeze. Kuko nkawe aho ujya gukinira iwanyu. Urwo ngurwo ni babone n'abakecuru bagiye kwambara urugori. Uru ni rwo ruhanika. Yeee. Ubundi hejuru nyine bakakagira neza. Hejuru bakakaryamisha neza gutya. Mbega uruhanika we! Wawe ntiyafashe video. Ayiwe! Ntabwo ngaruka. Ninde nabona ni nuwe mwami nabona gusokoza uruhanikara? Yaramenyereye. Mwana, ubwo uruhanika warubonye? Mwari mwaza mukanga. Cyakoze cy'uruhanika ruba. Uru ni rwo bita uruhanika. Bamuye. Akuma kabuze. Elize, urubonye ute? Uru nguru ni rwo fresh kabisa. Uru nzajya ndusokoza. Si rwiza? Ubundi abakecuru bafite imvi nyinshi z'umusatsi wose bagiye kwambara urugori, nibo basokoza gutya. Uruhanika. Ariko cyakoze uruhanika ruba ruryoshye. Ngwino unswe igituta we.